bakunzi ba BNB Kigali mirongo inani n'icyenda n'ibice birindwi ndetse na mirongo cyenda n'igice kimwe nizera ko mumeze neza. Turi mu kiganiro mu miko yacu mu gace twahari sports update cyangwa ibigezweho mu isi y'imikino. Warakoze cyane Jonathan ndetse muranakoze cyane kuba mwakunze cyangwa mukunda BNB Kigali FM. Tuje no mu makuru y'imikino atandukanye arimo aravugwa hano iwacu mu Rwanda ndetse n'ahandi hose kuri iyi si dutuye. Ubuyobozi bw'ikipe ya AS DO Kigali nyuma yo gutorerwa kuyobora manda y'imyaka igera kuri ine ubwo ni Bwana Fabrice Shema uraza kuza kuba atwaye nk'umuyobozi ndetse na Emmanuel uraza kuza kuba mwungije ndetse na Joseph nk'umunyamabanga ndetse na Kanyindriz nk'umubitsi. Ikipe ya AS DO Kigali ku munsi w'ejo bakinaga umukino wa gishuti bafite komite nshya cyangwa hano hari komite inshyashya rwose ikipe y'abanyamugi bari kiniye rero ingoma bakina ikipe ya Muhazi Ruremesha Emmanuel n'abasore be bakamaze iminsi barimo baritegura barakora ikipe yagisinyisha abakinnyi bagiye batandukanye ubwo rero AS DO Kigali ya Gibuka Sensera Ruremesha Emmanuel bagombaga kwipima imbaraga buresa kare imbaraga afite akare imbaraga agiye kujyana mu mwaka w'ibikino kuko ikipe y'abanyamugi ya AS DO Kigali Kuri uyu wa gatanu afite match ya champion iremereye cyane izaba ari derby izabahuza n'ikipe y'abavandimwe y'abanyamugi bagenzi babwo ndavuga ikipe ya Kiyovu Sports ku muso wa gatanu. Rero bagomba gutangira kwitegura no gushaka uburyo bafite agatwe ndetse banakora akazi karemereye cyane. Ikipe ntabwo yahiriwe ku munsi w'ejo n'ikipe ya Muhazi Football Club ku ikipe ya Muhazi yatsinze ikipe y'abavandimwe ibitego bibiri byose ku busa. Abanyamugi rwose batavuga ati nago bitugendekeye neza nago byari byiza kuri twebwe ariko batsiri mu bitego rwose byose bigera kuri bibiri. Ikipe ya Muhazi Football Club ku munsi wa mbere wa championnat nabwo izatangira irimo irakina umunsi wayo wa mbere ko uzamukina ukiraho zaba ari ikirarane ubona ko ari akazi kakomeye bagomba ariko gukomeza kwitegura n'uburyo bagomba gukora ibiki bigiye bitandukanye. Rero ubuyobozi bwa AS DO Kigali ko bafite gahunda yo kumurikira abakinnyi ndetse no kwerekana abakinnyi bazakorana bo muri uyu mwaka w'imikino muri iki cyumweru hagati yo kuwa kabiri no kuwa gatatu abantu baraza kuza kumenya nibande ekipe ya AS DO Kigali igiye kumanuka mu mwaka w'imikino bagiye gushaka ibikombe nyuma yo kuramutswa agera kuri miliyoni 350,000 aturutse mu mujyi wa Kigali ndetse n'andi mafaranga atari makeya araza kuza kubatangwa n'ubuyobozi bw'abanyamujyi. Ngayo nguko rero kuri AS DO Kigali reka mve kuri AS DO Kigali nkomeze n'andi makuru agiye atandukanye ari ubwo ekipe ya Musanze yari imirakira umukino wa gishuti kuri uyu wa gatanu n'ikipe ya Marine Football Club. Amakipe yombi ahitamo gusangira ku meza igitego kimwe kuri kimwe rero karakazi karemere cyane. Musanze president ntabwo yagenze neza cyane cyangwa imikino yabahire cyane muri iyi minsi ariko ntibyabuzaga kujya gutyo bakaba bakwitwara neza cyane muri rusange. Ubwo rero banganyaga igitego kimwe kuri kimwe n'ikipe ya Rwasamanzi Eve arimo rwose batireka turebe uburyo twakora iki n'iki muri rusange. Ubwo rero ubwo acanye ari igitego kimwe kuri kimwe amakipe yombi akaburiye ku kintu kimwe n'amakipe yagumanya abatoza babo n'amakipe yagumanya abatoza babo yabasosteni umumba kuri ikipe ya Musanze. Nubwo wari wungirije witwa Mujyaneza Jean Baptiste Migi yagiye kwa Muhazi Football Club ariko nibura umutoza mukuru baramugumanye. Kwa Marine nuko nguko bagumanye umutoza mukuru sikeje zasangane wacu mu Rwanda amakipe yagumanya abatoza amakipe agiye match za ishuti ku munsi wa rabiri ane yose yagumanye abatoza babo. Mvuye aho ngaho reka nikoze kuri ikipe yitwa Gasogi United muri uru kwitegura umwaka w'imikino ikipe ya Gasogi United ikipe rwose bakaba baragize gutya bajya gusohoka rwose bari batereka turebe tujye i Kigali tuzenguruka i Kigali turebe hano ukuntu zazimeze rwose bajya hano rwose ugiza burasirazuba hano rwose kuri cumi na kabiri hari ahantu hari basohokera ahantu hagiye hatandukanye bajya kureba ibintu byinshi bigiye bitandukanye barimo baruhuka mu mutwe bavuga ati kiri iki gahunda zose zimeze nta cyane kuri ikipe y'abavandimwe ya Gasogi United ubona ko ari akazi kare mere cyane kuri iyi kipe. Ikipe ya Rayo Sport nabwo iryama nabwo isinzira ikomeje kwiyubaka ikomeje gushaka imbaraga ikomeje gushaka kugira azakoza kuba ihangana kandi ifite ikintu cyitwa agatuza. Aba Rayo rero muri rusange neze ko mu minsi yashize ngo bagiye ngo za triki
babaze rutayizamu remereye cyane wagatuza nguvuye ngo ibwota amasimbi hariho numvise n'abavuga ngo isiramutse yatabarwa n'igitego cyatabarwa na rutayizamu ikipe ya Rayon Sports yari yazanye gusa ntiyatinze umutoza yaje gusanga ari hatari isi ikeneye igitego yankibeho yahita rwose igira icura burindi kagenda gahereka hwekere kahita ipfa burundu kuko iyo rutayizamu rwose byabaye ingore cyane Robert ati ntabwo rutayizamu na mukoresha yari yabwibuze bw'ikipe ya Rayon Sports ko ashaka Milton Kalisa iyi ni rutayizamu ukomeye cyane w'ikipe y'igihugu y'Abagande ariko uyu mugabo arahenze cyane ikipe ya APR yashimyo ntibyakunda ndetse n'andi makipe agiye atandukanye rero kwipima kuri ibyo bita Milton Kalisa uri ikipe yitwa Rayon Sports ukoze bwa Rayon Sports bashaka kuvuga ati twarutamina ntabwo byari byoroshye cyane rero ikipe ya Rayon Sports yegereye urwego rwaho ibasha kuba yakwishima cyangwa ijya ku rwego rwayo bajya muri Kameruni soko ryahorera rihiriye mu Rwanda muri iyi minsi ubona ko akazi karimo karakorwa mu gihugu cya Kameruni bazi niyo bita Aziz Bazane Karuanga rero akaba ari rutayizamu ikipe ya Rayon Sports rwose yamaze kuzana nkuko tugesha bagenzi bacu rero Sam Kaiza kamaze kuvuga ko rwose uyu mugabo witwa Aziz Bazane Karuanga ari umukinnyi Rayon Sports yahagurukanye bamwe bati aje gutereka umukono ku masezerano abana bati aje kuza gukora icyo nakwita igeragezwa uyu mugabo witwa Bazane umunya Cameroon uje gufasha ikipe ya Rayon Sports muro ubita Nathanael muramuzi cyane iga Nathanael rutayizamu ruhabiza ikisikereye igitego ne wayitabara Rayon Sports ikaba rwose yarambwiye ati bugiye ubwo rero araza gukora imyitozo nkuko abakora imari ndavuga bamwaga bati araza gukora test ari yose ngo ari uko ntugaho ndeza araza kuza kuba azimeze muri rusange rero agiye kubasanga abandi bajya Senegal mu mwamyugaro Yusuf muramuzi cyane ndetse ninye ndetse na Faringanye aba rwose akaba rwose ngo nabwo bagiye gutyo bakabakora imyitozo muri ekipe ya Rayon Sports yo kuri uyu munsi munako ari akazi karemereye cyane abakunzi b'ikipe ya APR Football Lebe uracyari kuri BNB Kigali 89.7 ndetse na 99.1 n'igice kimwe abari iburengera zuba bw'igihugu cy'u Rwanda muratwumvira kuri yo frequency ya 99.1 za Rubavu namwe muratwumva za Nyamagabe namwe muratuvira kuri yo frequency ndetse na za Karongi za Rusizi ndetse n'andi ajya atandukanye za Nyamasheke muratwumvira rwose kuri 99.1 turi muri Sports update nitwa Boneri ubwo ikindi nabwira cyo nuko kugeza kuri uyu munsi ugomba kumenya nuko ikipe ya APR Football Club ubuyobozi bwabo rwose bwahumurije abakunzi b'ikipe ya APR Football Club ati gahunda rwose ibyishimo natwe turabyifuza turabishaka turakora igishoboka cyose ngo gahunda zibe zimeze neza cyane ubwo ni aho abafana b'ikipe ya APR urira n'ubuyobozi bwabo buryo bugiye butandukanye ni ikipe ya APR nako bakeneye kuba bakwitana cyane mu kino nyafurika reka mbanze mbahereze ihumure rero rikomeye cyane abakunze ikipe ya APR Football Club muri Community Shield ya Tanzania amakipe yitwara cyane iwabo akina irushanwa ikipe ya Azam Football Club nyuma yo gutsinda ikipe ya Coastal Union yitsinze isuzuga ibitego 5 ku bitego 2 ikipe ya Young Africa yari yatsinze ikipe ya Simba Sports Club igitego 1 ku busa nabwo bizaje kubona kubukirwa nyuma kwa cyari ikipe ya Yanga Africans maze ubo bita kizigenza ikipe ya Azam Football Club itangira irimo iranyagageze cyundura irimo iragenda kubagana ibwira abana ati tumeze neza cyane kandi twaje gushaka gatuza ndetse n'ikiri kitwa imbaraga ariko nago byaje kuza kwero ko Faisal Toto Karumu yaragiye zo gukirwa gusa anyagageze ikiri kitwa inshundura abana ati ikipe ya Azam nyamara abantu bazayumva nago byaje kuza gutinda ku ikipe ya Azam Football Club yaje kuza gukurwa n'akazi gakomeye cyane ubita Nzengeri aza gushyiramo igitego ubita Aki ndetse na Dube Dube nabanje atsinda igitego cya mbere igitego cyane kabisa umusore wose kiri ikipe ya Azam Football Club Prince Dube atsinda igitego rwose kiryo cyane cya rutayizamu rwose mu gihe baje kuza kwitsinda igitego kiremere cyane baza gutsindwa ibitego bigera kuri 4 ku gitego kimwe abana ati karabaye kandi karabaye nago byoroshye habe na gatoya ubwo rero bafite match iremere cyane kirimo n'ikipe ya APR Football Club Krebe
ku itariki ya 17 z'ukwezi kwa munani muri kwezi nyine turimo kwa muri CAF Champions League match zabira hari ya bugyugo cya Tanzania Dar es Salaam ubwo bakarekura gonde ziraza kuza kuba zigenda muri rusange ikipe ya Perigo magwaguruka vuba hano yerekereza hari i Dar es Salaam ikipe ya Police Football Club byari bitaje ko ihaguruka kuri uyu munsi nagihindutse ubwo nuko kuza kuri nubwo iraza kuza guhaguruka uyu munsi ijya gukina n'ikipe yitwa Constantine ubona ko ari akazi karemereye cyane ubwo Champion Rwanda iratangira kuri uyu wa kane ikipe ya makipe akiri imikino igiye itandukanye ikipe ya Gorilla Football Club yanagaragaje imyenda mishya irabije ikipe ya Vision Football Club ku isaha ya 9 kuri stade ya Kigali Perro Stadium mu gihe kandi kuri munsi wa kane ikipe ya Mukura kuri stade ya Kuyiraza kwa yakira ikipe ya Gasogi United mu gihe kuwa gatandatu na kuri wa kane nabwo match zakomeza ikipe yavandimwe ya Bugesera ikipe ya Magaju mu gihe kwa gatatu ikipe ya Kiyovu Sports ikipe ya Ice Dog Kigali mu gihe ikipe ya Royal Sport kwa gatandatu ikipe ya Marine Musanze ku cyumweru yakira ikipe ya Rwamagana City ngurugendo rwa shampiyona umunsi wa mbere wa shampiyona cyico cya mbere cy'umupira w'amaguru mu Rwanda amakuru amaze gutera icyumvirizo nuko bishobora kuza kuzafata kwa mwanzuro ko abanyamahanga bagomba kuza kuba ari umunani no gutangira kujya bahemba abakinnyi b'umukino muri rusange nk'ibyo ikiri mu mpira w'amaguru mu Rwanda ririmo rirateganya muri sanje kumugabane w'urayi ikipe ya Arsenal ari batwara igikombe cya Emirates Cup barashyize baragitwara cyane iki gikombe baragitwara cyane batsindaga ikipe ya Olympique Lyonnais yo mu gihugu cy'uFaransa ibitego bibiri William Saliba yabaga ati ndwi wanyu mu Faransa reka manze mbakire ku munota wa 9 abatsinda igitego ndetse na Gabriel ku munota wa 27 ngaza gushyiramo igitego Arsenal iba itwaye Emirates cyangwa FA Cup muri igikombe cya Emirates Cup kunshuro yayo ya 8 nako bakomeje gukora akazi karemereye kuri ekipe Declan Rice ni wateraga imipira y'imiterekano za Kufra maze abasore ba defense nabo bagakiramo ikintu cyitwa imyimizo y'umutwe muri rusange ubwo ikipe ya Liverpool nari matse ikipe ya FC Sevilla bitego bine kuri cyo mukino wa gishuti mu gihe kubijyanye n'igura ndetse n'igurishwa bamwita Julian Alvarez n'utezamu ikipe y'abavandimwe muramuzi cyane kwa Manchester City akaba ari umunya Argentine wabwiye Pep Josep Guardiola ko akiri mwanya wo kubanzamo rero akaba yibereye i Madrid hajye muri ikipe ya Atletico Madrid gukora test medical kugira ngo ajye kubona abone umwanya uhoraho uko abone igisamagwe cyitwa Erling Braut Haaland kumwica za bizagorana miliyoni 63 nizo zatu ikipe ya Chelsea yongera mu ndi mukinyi akiyongera ku bandi benshi bafite akaba ari umunya Portugal twa Pedro Neto akaroze amaze gusinyira cyangwa araza kwa yerekiza muri ikipe y'avandimwe ya Chelsea De Bruyne urako De Bruyne yagenda iha mu buryo bukomeye cyane ubwo bora karakaza kubeye cyane kandi ikipe ya Atletico Madrid iri muri operation ikipe ya Chelsea kugira ngo wao Felix arebe ko yagwa muri ikipe mu gihe barimo bavati Kraga mu muduhe maze namwe mugumane wao Felix muri rusanyo nako ari akazi gakomeye cyane nkuko George Mendes akomeje kugenda abitangaza muri rusange nandi bakuru menshi cyane arimo aragenda avugwa ku bijyanye n'isoko ndetse n'igurishwa yenye na za transfer ku mugabane burayi nayo bona ko abari agatuza kandi ndetse n'imbaraga ziremere cyane nyemera sports update yo kuri uyu munsi gishyira akadomo ahangaha mukomeze kugirwa n'ikiganiro cyanyu mukunda imumeko y'iwacu ndetse n'ibindi biganiro biza gukurikiramo sport plateau ndetse n'ibindi byose bigiye bitandukanye ku bwa BNB Kigali FM konji nziza kubagize amahirwe kugira konji kuri uyu munsi witeka komeza bahire mu byo mukora byose shalom shalom.